ziwacu zirataje abiriwe iyo bari nyakura abimuhira barihanagura icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye icyuya mu gahanga umunsi urashize ukwezi kuracanye inyenyeri nazo ziraje ijambo ryazo rirazisaga rirasabagira kw'ijuru ry'iwanyu ku kirere cy'iwacu niko kabyino ngaho se njya mu nzu dore imbeho ni yose genda ufata agapira utinye mu gatuza Umpamagara uri kumuruza wajya uhamagara gake humura sinjye gushaka niba mugushaka vayo utarajya kure mwana iyi ngiyi ni za kabiri z'abanyakigali reka nawe mwana no muniga ndamuzi ko yararwaye abaniga ndabazi mwana ntabwo kutabona oya kino cyane ntabwo uri kukireba ntabwo areba sohoka mwana sohoka nangane oya munyorere reka nawe we ubundi haje ba bantu barashaka imyenda muri moto zishaje abantu imyenda iri ku mugozi nakumweruka kanze mwizanire ariko nje nawe ako nzajya mwita Maxi cyangwa Dogi oya nitwa ni turomboka nk'ipine ubwo ngubwo hano y'ubundi urahazi ho nakubwira umujyi wanze witonda Santana fata uno musore mufate mu myenda yawe ugende umuhe dushe umwereke no muri dushe akarabe reba hano ngaho mwinjize genda mwana ariko si ibi biri muri mu buryo byiburi Butterfly, nabagaho uri mu munyenga like a butterfly, ubuzima bwanjye bwahindutse amarira. Amiya gira Santana muze hano mbabwire mugire vuba mubanguke hari uniganje ngiye kureba jamani ngiye kureba hirya ariko sigo ugenda utansabye urushya ati ntabirenze nawe ibintu byose ntukabigira gahunda so wajya ufunga neza ngenzi ahangaha ibi ni ibiki wawe sugiye itambaye isaha agira gufunga imisatsi agira kugenda arangaje agatuza ndebera amapantaro kandi ashaka kugira ngo ngire nk'uku nguku kandi wa mwana ndabona ugiye kunanira funga agira vuba Mano kuriraga nta kintu bitwaye umusore bitwaye nana no bakomeje yamba numiwe yamwiyorereye yambari wese wari umudde njye nandi kuri TikTok kwatira masaha turangije ntabwo ngo nkore abari soje ba ikinene bagiye kubwira mbaba dushaka umukozi ariko umukozi wacu batatu gukora akazi birakunaniye ukomeza mbaba dushaka umukozi reba sindajya muri salo ibintu byose mbaba dushaka usuza gukora
Ndaje nkora iki? Ndetse ngenda umukozi wawe. Reka turaba tubiganiraho hari ikintu nari mpamagariye kugira ngo tuganire. Nese uko musetse. Yitwa Hirwa. izuba rirarenze iri rimwe ry'abashumba inka z'iwacu ziratashye abiriwe iyo bari nyakura abimuhira barihanagura icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye icyuya mu gahanga umunsi urashize ukwezi kuracanye inyenyeri nazo ziraje ijambo ryazo rirazisaga rirasabagira kw'ijuru ry'iwanyu ku kirere cy'iwacu niko kabyino ngaho se njya mu nzu dore imbeho ni yose genda ufata agapira utinye mu gatuza Hirwa bino ha ariko se wamuseke ibigize atende bamubwira Simbuka. Bino gatura neza gahoro oya Ako mabudo wagiye ukana mutero. aha mwajya muceceka mwabana mwicara aho ngaho Wagisiga niyo harimo agenda ate n'amaguru. Uzamushakira kandi gatoya k'umweru ugiye. bana mfite aha Ntacyo. ariko si saa tatu ubu myenda yose ufite uriya mupira niwo wabonye uriya musore Uriya muhungu ni n'agatubi nawe ubundi ari kumukweza. n'agatubi ko ni agati ibaza imyenda ufite amabaro n'amabara amagayidorobe aruzuye wabuze imyenda wahuye Ntabwo musore umwenda wamukwira muri uriya muhungu ni agatubi. noneho rero ndashaka ko ujyane uyu musore Hese kandi noneho ndashaka ko umujyana mu mujyi nta kibazo twarashyize indabo njyayo. bigushimishije bigushimishije Ngujyane utabona nyine Akaruwa umwana wawe. ndashaka ko umujyana mu mujyi bakamwogosha Naribiho. ukamugurira imyenda n'inkweto kabisa. ku buryo asa nkabona arasa neza pe ubwo ibyo bintu byari ngombwa Ariko wajya ure kamera kakuhatsa bite byawe? Idagere. ariko se wamutse akambira ngira nawe kuko n'ubundi nzamara n'icyumweru kuko byari ngombwa ko mwigora gutyo oya ugomba gusa Reka kamera kwatsa bikwe ko ufite icyambu uzajye mu cyavu yaga wowe bite byawe. Abo meka njye kwambara agasaha. Nta kibazo twarashyize inzaba njyayo. Sibyo? ariko none bigushimishije Ntari biri gasuru no kudage kuna Akagera basa. n'umujyane mera. aha ngaho gira vuba uze mujyane igahirwa niyo wamara icyumweru kimwe hano ariko uba ugomba gusa neza ku buryo niyo haza abashyitsi hano basanga usa neza tugomba kukwitaho
ukwezi kuracanye inyenyeri nazo ziraje ikamba ryazo rirazisaga rirasabagira kw'ijuru ry'iwanyu kutirere ry'iwacu niko kabyino ngaho umva se umva kunyanga ku buryo ushobora kumara iminsi utaje mu rugo wumva bizagenda gute mva mubwire nyamara Jimmy nta kintu azakugezaho umva mubwire none uzashya umva ndiki ntazi se umva nshuti yanjye noneho ngiye kubemeza muri ino minsi niba muzapfukama simbizi umva nkubwire noneho mbega umuntu umva ni birebire suzi ko afite aniveriseri none se we tumukorere iki ako se ubundi waba witonze marendere akubundi kambanze nkubwire numva neza yirwa kiyi tugiye kujyana ngiye kukugurira ibyangwe ukumva si kutambwira ukunyuma yego ariko bya bintu byawe ntabwo ushaka ibintu by'amagambo uhame hamwe ugurire imyenda kandi abanza mvanemo ibyanjye wagiye wambara uri kumva reba nk'ipantaro ukuntu wayigize reba amasogisi ya myate yawe yarayiciye suri kubibona si ubibona wese si uyikora inyuma ukabyumva reba grife zanjye ntabwo wajya n'akagofero wakajyanye undi banza uzenguruke ndebe ukuntu usa undi wicara he ko usa gutya urasa gutya mwana ntamura gutya reba ahangaha mbaze mubwire ukuntu ibintu bimeze ndabanza mvanemo ayanjye uri kumva ndabanza njye ngure style zanjye wambaye uri kumva kandi n'ibi bisatsi byawe ariko ndakujyana no kukwiyogoshesha afite akazi noneho mwana yanjye umunsi ntabwo ndi kugira gira gutya mbanze nkwambika akantu urakansubiza nitugera ngaha mu rugo ndagira ugenda usa neza ugere neza gakoreho wumva utaza kugira ngo ni ubumwe bwawe wakabonye ndabanza mvanemo ibyangwe byanjye n'ubundi nindangiza nawe nkugurire ibyawe si byose kandi ubwire mere ko nakuguriye n'akaji wanyweye si byose nakujyanye muri sari humura wakogeshe no mu mutwe si byose erega santa nanjye nta kibazo cyanjye niyo imyenda wayihorera iyi myenda oya sha ibya bindi byawe by'ububobo byo kumarana imyenda imyaka ingahe ahangaha twebwe reka nkugurire ibyawe erega njyewe niyo wangurira umwe cyangwa se ariko njyewe icyo nshaka santana nukunde nkaba ndi hano nkamara icyumweru kimwe erega buriya njye narakuretse ni nayo mpamvu uri ahangaha njyewe rwose ntushaka kuyitwara ayo mafaranga yose oya tugende nkwatse sha twebwe ahangaha turambara munasa neza ni mu mujyi wa Kigali sibyo wowe icyo nashaka ni ibintu by'amagambo nitugaruka ahangaha ujya kubwira mama sibyo neza mama ni fresh turemeranyije mvuga iki singiza amahirwe uranyemereye sawa zama fatanga tugende genda neza ubundi wagiye kuri moto ugenze kuri moto okay noneho ubwo ngubwo ndumva byoroshye nakubeshye njye ndabona bagusesagura ariko ibyago kuri batinda nirihera dutegereze turebe undi akatameze nk'abandi mwana wanjye ntabwo ari ugusesagura kera tukibana na so twabayeho mu buzima bubi
ububi bumwe bukakaye gutwite wowe papa wawe yahingiraga abantu nibwo buzima twabagabo kugira ngo turye twari uguhingira abantu bakaduha utujumba utwumbati n'ibyo twarya ndabyibutse uriya mwana ubona twari hasi twabaye mu buzima bubi buruta ubwo we abayemo ubu ngubu kubera rero ubuzima bubi nabayemo na papa wanyu ntabwo binyemerera kubona umuntu ubabaye ngo mwihorere uriya mwana naramubonye numva neza nyibukije byinshi cyane nabayemo ntavuze ko agiye kubona ubuzima bwe bwose ntabwo ari icyo mvuze ariko burya niyo wafashe umuntu mufashe nyine ariko apana kuvuga ngo ufashije umuntu ejo n'ubundi muzongere muhora ari muri bwa buzima kandi ngo waramufashije wiza kumwita akagenda kubona ari kumufasha ntabwo umutima wanjye watuze ntabwo wabimenya ndifuza kuba twamufasha tukamuhindurira ubuzima nawe ejo bundi akagira undi yahindurira ubuzima reka ubwo nyine dutegereze na tureka atameze nk'abandi bantu gusa undi mwana wanjye ugira umutima wo gufasha ugira umutima w'impuhwe uzi ikintu gishimisha mu buzima ni ukubona umuntu wahinduriye ubuzima byibuze umuntu ukavuga ngo uriya muntu kuba abayeho neza kuri mbifitemo uruhare nicyo kintu nifuza mwana wanjye si kera ejo n'ejo bundi uzashaka umugabo ujya mu rugo rwawe ariko uzabona icyiza cyo kugira neza uzabona ibyo ndi kukubwira ubu ngubu numara kugera mu rugo rwawe kandi ugira umutima wo kugira neza ugira umutima w'impuhwe umutima w'imbabazi ugirira abandi muri mwana wanjye ejo bundi bazana umwana uzaba wageze mu rwawe ikibazo dutegereze turebe ko atameze nk'abandi gusa tuza mwana wanjye tuza uzabibona humura kugira neza ariko nibyo kuko yagize n'ibyago mani twamutabara ndumva bibaye byiza twamukorera akantu katarenze kuko urabizi ko nta mafaranga dufite mu by'ukuri turi bwoba kubera icyo utabwira Jimmy akaduha amafaranga kandi ukwezi ariko urashye ariko reba umuntu nta n'ukwezi turamarana ngo mwaka amafaranga ngo se umva namuherahe ariko wajya ureka kwigira inzanga oya aya mbabarira mwari akantu mu minsi ibiri mumenyana mwari kumubwira ngo guha amafaranga mu kwezi ibyo si byo nibyo namukangisha sha ese kereka atari wowe ariko ko tuziranye ese Jimmy uri kumugira impuhwe z'ikira wapi njye ndumva wapi pe ahubwo twe ubwacu twashaka ko tubigenza nta bintu byo kuvuga ngo njye kwaka Jimmy amafaranga pe ahantu namuhera mubwira ngo amuhe amafaranga kandi n'ejo warampamagaye umbwira ngo mwiyamburashije mu modoka none kumwaka amafaranga urumva ari ikintu cyadanje gikomeye umva umubwira arayaguha shaka wapi pe ntabwo nabikora ntabwo nshaka kumwaka amafaranga erego siko bahise yawuyeze ntayo uzamwaka giseriyeze nyine reka dushaka ukundi kuntu twazabigenza tumufetere ntabwo n'ubundi dushaka ibintu birenze tumufetere ibintu biraho bitarenze apana kwakura umutipe amafaranga ahita abona ko ntari seriyeze pe shaka nyine twene niba icyo cyemezo usubwo nakora iki nta kindi nyine ufite ubundi buryo ni danje kabisa Oui, cela est juste et vrai. Être handicapé ne signifie pas qu'on est incapable de tout. Yeah, it's true. If there is anyone with any disability, it doesn't mean that he or she hasn't an ability. Yego, kuba ufite ubumuga runaka
ntibivuze ko ari ntacyo ashoboye